Ayaya, amandazi ndayabonye. Ubuse aragira akamaro ra? Kagerageze ndebe ibyayo. Ubuse aragira akamaro ra? Ubundi ubu ni nk'aho umuntu aba amaze iminsi atarya. Ese ndakuraho amazi ra? Kanamerewe numva abagabo nabo basigaye bayakora muri aha. Ntawe kabisa. Mbega ibibazo, mbega ibibazo! Ubukene bw'i Kigali buranyishe pe! Ese burya noneho uyu munsi ndabaho gutera? Sha, kampaguruke ndebe ukuntu rwose ibi bintu nabigenza, ariko koko nta n'amafaranga. Ubukene ni danger pe pe pe. Tunda ryari ninjye uyariye, kubona se ashize mu nda hakirimo ubusa, ndabigira ndayakura he? Ubuze bamvuga. Ariko nta kibazo ku mazina urenzeho ikiganza. Sha, iyi mihanda ni hatari kwera. Ubuse noneho, mbega inzara, mbega inzara we! Ariya ndayarya. Uriya mutipe afite iki? Afite iki? Ariya ni amandazi. Ndayarya, ndayarya, ndayarya pe! Reka mbanze ndebe ukuntu ndayarya. Ariko se buriya ubundi nkagakura nkahita nkajyana, kandi byose ko ari kimwe? Reka ndebe ko arimo ndayarya. Rwose ariko se ko nta n'amazi mfite, ubu ndabimarara? Ariko biraryoshye, reka nifuze hano. Nahereye cyangwa se cyo kunywa ntabwo we, ntabwo we. Ngiye vuba mve hano. Bivuze kuva kare. Ubu se kweri inzara y'i Kigali, ndagize ngo ndahize, nsumbye umuzigo wanjye wa desa, none dore nawe ngiye rimwe irindi bararijyanye. Ubu se n'imbeba irijyanye, n'imbwa irijyanye, ni nyabingi se? Mana.